Yes, reka none nkwifurize kugubwa neza wowe wemeye kuzajya wibanira na Viral Rwanda mu nkuru zigiye zitandukanye ziri trend hano mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Abasitari mukunda banyura mu bitasata bigiye bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga izi mukoresha zica amajwi, amafoto ndetse n'amashusho, urugero nagwa nka Instagram, YouTube ukurikiyeho kano kanya, TikTok, Facebook n'izindi zigiye zitandukanye, ndetse no kubitangaza amakuru bakazigarukaho. Uyu munsi turi buze kugaruka kuri inde ni kuri Kimenyi Yves, ariko reka mbabwire ko hari igihe umuntu ashyira amagambo make kuri izi mbuga nkoranyambaga tusanzwe dukoresha, ariko ayo magambo akagira uburemere burenze uko abantu benshi tubyumva. Uko niko byagenze kuri uyu tujye kuganira muri aka kanya Kimenyi Yves. Mu gihe benshi bari basanzwe bamukurikira ku mbuga nkoranyambaga, Kimenyi Yves yashyize kuri Instagram story ubutumwa burebure bwibanda ku kwiringira Imana no kwihangana mu bihe bikomeye. Ariko si ubutumwa bwonyine bwakuruye abantu. Ikintu cyatumye benshi bahagarara bagatekereza ni amagambo yakurikiyeho yagize ati mu gihe nyacyo Imana iritamurura. Aya magambo yahise atuma benshi bibaza, ese Kimenyi Yves ari ubutumwa bwihariye yashakaga gutanga? Ese hari ibihe bikomeye yaba ari kunyuramo, cyangwa ni ubutumwa bwo gukomeza abantu bari mu bihe bitandukanye by'ubuzima? Muri iyi video cyangwa se muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe icyo benshi babonye muri ubu butumwa bwa Kimenyi Yves. Reka nguhe ikaze kuri Viral Rwanda, wibuke subscribe niba utarigeze ubikora. Ku rukuta rwa Instagram, Kimenyi Yves yasangije abakunzi be amagambo akomeye maremare, amagambo Kimenyi Yves yanditse agira ati mwanyemerera nkaza kuyasoma. Kwiringira Imana siko byoroshye buri gihe, cyane cyane iyo ubuzima budafite ishingiro kandi ibisubizo ushaka bitaraboneka. Ariko kwizera kurakura iyo uhisemo kwiringira imico y'Imana kurusha uko ubyifuza. Ibona ibyo utabona, izi ibyo utazi, kandi irimo gukora mu buryo ushobora kuba utazi. Imana imwe yakuyoboye mu bihe byose byashize, nayo izaba indahemuka muri iki gihe. Komeza usenge, komeza kwizera, kandi ukomeze gushyira ubuzima bwawe mu biganza by'iyo Mana. Aya ni amagambo agaruka ku rugendo umuntu anyuramo ategereje ibisubizo by'ibyo yasengeye. Akomeza agaragaza ko hari igihe umuntu ashobora kumva atakibona inzira, ariko agakomeza kwizera ko Imana iri gukora umurimo wayo nubwo amaso y'umuntu atabibona. Ubu ni ubutumwa bukunze kugaragara ku bantu banyuze mu bihe bigoye cyangwa bafite intego zikomeye bagitegereje kugeraho. Ni ubutumwa bwo kwibutsa abantu ko rimwe na rimwe ibisubizo bidahita biboneka, ariko ko kwihangana no kwizera bizakomeza kuba ingenzi. Nyuma yo gushyira ayo magambo kuri Instagram story, abantu batangiye kuyaganiraho. Hari ababonye ari ubutumwa bwo gukomeza abantu, hari n'abahise bavuga ko bishoboka ko Kimenyi yaba ari kunyura mu rugendo rwe bwite rw'ubuzima, ari nayo mpamvu yahisemo gusangiza abandi aya magambo. Ariko ikintu cyangaragaye cyane ni amagambo yanditse nyuma agira ati mu gihe nyacyo Imana iritamurura. Aya magambo agaragaza ukwizera gukomeye. Ni nk'aho umuntu aba avuga ko nubwo ibintu bishobora kuba bitagenda neza uko abyifuza uyu munsi, afite icyizere ko ejo bizagera igihe bigahinduka. Ni amagambo akunze kuvugwa n'abantu bafite icyizere cy'ejo hazaza ndetse banga gucika intege. Munsi y'ubu butumwa abantu batandukanye bagaragaje ko babushyigikiye. Bamwe basubije bifashishije ikimenyetso cyo gusenga, abandi bandika amagambo nka amen. Mu by'ukuri ibi byerekana ko ubutumwa bwa Kimenyi Yves bwakoze ku mitima ya benshi, kubera ko abantu benshi nabo baba bafite ibibazo bitandukanye. Hari abategereje akazi, hari abategereje amahirwe, hari n'abategereje ibisubizo by'ibyo bamaze igihe basengera. Niyo mpamvu ubutumwa nk'ubu bworoheye abantu kubwisangamo. Nubwo Kimenyi Yves atigeze asobanura impamvu nyayo yamuteye gusangiza ubu butumwa abantu, ikigaragara ni uko bwakoze ku bantu benshi. Bwibukije abantu ko hari ibihe ubuzima bushobora kugorana, hari ibihe umuntu ashobora kubura ibisubizo, hari ibihe umuntu ashobora kumva asigaye wenyine. Ariko nk'uko Kimenyi Yves yabivuze, mu gihe nyacyo Imana iritamurura. Ni ubutumwa bwo kudacika intege, gukomeza kwizera no gukomeza gutegereza igihe gikwiye. Wowe se ubibona ute? Ese aya magambo ya Kimenyi uyasobanura ute? Andika igitekerezo cyawe hasi muri comment tuganire. Niba ukunda inkuru nk'izi zisesenguye kandi zisesengura n'ubutumwa bw'ibyamamare n'ibigezweho ku mbuga nkoranyambaga, kanda like, subscribe kuri Viral Rwanda, ndetse usangize video inshuti zawe. Reka mbabwire nti murakoze kudukurikira, komeze tubane no mu zindi video z'ubutaha. Ciao ciao.